Nagendaga nanjye mwese nshaka ikibwana cy'imbwa ji. Ako si ubwo ikibwana cy'imbwa ushaka ni iki? Uje ukorora se, uri kumva hari aho ziba birya se? Ubwo se ni ukucyorora cyangwa ni ukucyadoba? Mbese ikibwana cy'imbwa baracyadoguta cyangwa baracyora? Baragicirira ahubwo. Ntanakubeshye, duheruka imbwa ikiba mu rugo. Mbese ubwo imbwa ushatse kuvuga niyemeye? Ngiye ko nabaga iwanyu mbizi neza, nta mbwa yabaga keretse nimba hari mwarayibikiraga mu nzu. Iyo mbwa yahabaga nyine ubwo ni we. Buretse dore ikirongo, ako reka mbabaze, ako mwabaye umuntu ufata uramuzi, umuntu ufata uramuzi. Si wowe wari hepfo, si wowe wari hepfo, si twabanye se? Reka nkubwire ikintu utaruzi, buriya mu rugo nta n'umusivili uhaba. Reba papa navuye mu gikora defense ejo bundi, mbanze nkubwire. Ngende kubwira unakubise abasirikare 10 bapfuye jiwa. Njye nanyuze mu itenura ry'amase, ntabwo ibyo ngibyo wabimpa. Ibyo ngibyo ntabwo byankaga. Njye nigeze kugura abasirikare 5 gitumo ndabakoma. Ye babo we. Njye nigeze gukubita abasirikare 5 baguye gitumo ari bazima. Kari n'imbere bari bapfuye. Ubu wabakubise abo basirikare nabi kiye gihugu. Ntabwo uzi ko inzuki zirinda imutiba se bazite abasirikare. Njye mama njye nabakubise bambaye n'inifomu ji. Ako gikuba barabakubise bapfuye nta birenze. Aho reka mwereke. Ibyo bintu byatuma njyewe unyita inkamere.